Turishimye cyane ni igikombe kitari cyoroshye nk'uko wari ubivuze tugitwaye kuri juruni ya nyuma nk'uko ubushize byagenze ariko by'umwihariko iki gikombe cyadutwaye imbaraga nyinshi ni ibintu bidushimishije ku bakinnyi ku bayobozi ku bakunzi b'ikipe ya APR ni ibintu bishimishije cyane byadusabye kuba dukomeye mu mutwe kuko byari ibintu bitoroshye kuba imbere ya hari ekipe ebyiri nk'ikipe nka Rayon Sports ikipe nka Kiyovu kugira ngo uzikure inyuma ubasha kujya imbere yazo hasigaye match enye ni ibintu biba bitoroshye muri rusange dressing ya room yacu yarahindutse twemera gusenyera umugozi umwe tuganira ko ekipe dukinira ari ekipe twoburija gutwara ibikombe muri rusange nta na rimwe twigeze dukina twumva ko byarangiye kuko ekipe dukinira ubwayo idutegeka kumva ko tugomba kuba champion nicyo ngicyo cyadufashije nakintu na kimwe cyabuze mu by'umupira ntago wagenze neza ariko mu buzima busanzwe urabona ko nishimye n'umwaka utarambereye mubi ariko mu byerekeye gukina sinigeze mbona umwanya uhagije wo gukina nk'uko ubivuze nagiye mura n'ibizazane byinshi murabizi nagiranye ibibazo n'umutoza aza kugenda arahinduka haza abandi bashya family mura n'ibibazo byinshi bigiye bitandukanye kuva muri iyo mudu kugira ngo wongere ukine ntabwo bihari ibintu byoroshye ni ibintu bigusaba igihe kugira ngo ugaruke muri mu aya nago nshobora kuba victime mbashije no kuhava nkajya handi habaraheza kurushaho yisumbuyeho kuba victime yuko nakinye ibyo byo nago birimo muri gahunda ndi guteganya kandi ntekereza ko n'abayobozi nago iyo gahunda bayifite niyo mpamvu mubona nubwo nakinye umwaka urangiye nyiri kapiteni wa ekipe so nta kibazo na kimwe nshobora guhura nacyo ku mpamvu z'uko nabonye umwanya wo gukina ibyo nkeka ko ari ibihuha simpamya ko urwo rutonde koko rwari ruhari kandi biragoye kwirukana umukinnyi uri champion sinzi undi wazana icyo yabaje gukora kirenze kuba champion abo banyamahanga biyongereyemo byaba ari shuwa y'ubuyobozi ibyo byo ntago biri ku ruhande rwacu kuko sitwe tubihitamo byaba ari shuwa yabo ariko banaje ntekereza ko nawe byahungabanya mu basanzwe muri ekipe iyo uri champion uba waratanze ibyo ugomba gutanga muri rusange mu mupira habamo realite y'umupira nubwo APR itabashe kugera mu matsinda cyangwa ngo iyarenge ibe yagera muri za kimwe cya kane ntagaruka hari ikitakoze biterwa na tombora ugize niba utomboye ekipe nka Berkane ushobora kugenda igatwara igikombe byanga bikunda ntabwo uba uragera ku rwego rwayo hari igihe bikugora rero ukagira tombora mbi subashe kwitwara neza ariko muri rusange duhara turi focus niyo ihora ari intego yacu intego yacu ihora ari ukugerayo kandi dutekereza ko intego zacu tuzazigeraho nta na rimwe turacika intege ngo twumve ko byarangiye oya ntabwo dutekereza gutsindwa na Rayon Sports ibikombe byombi turabishaka ntabwo gutwara shampiyona biduhagije n'ikindi gikombe twibwira ko dufite ubushobozi bwo kugitwara tuzagihuye tugiye gutwara igikombe muri rusange abakinnyi twiteguye neza icyo twasaba ni ukuzaza abafana bacu ari benshi iyo abafana bacu bari muri stade tubona bambaye umweru n'umukara stade bisa neza cyane bitera abakinnyi kuraje ni ibintu dukunda twe ku ruhande rw'abakinnyi twiteguye neza icyo dusaba ni abafana kuza kudushyigikira tugakora ibishoboka tukaraka ibikombe byombi bitwabitwara mu by'ukuri ntabwo ariko bidusabye guhuza gukundana no kumvikana icyo cya mbere mu by'ukuri umwaka ntabwo twatangiye neza mu bigaragarira buri umwe ariko nanone ntabwo navuga ko kitugoye cyane ko na shampiyona yari igoye muri rusange tugomba kubaha amakipe yose ishampiyona ndakeka niyo ya mbere bari bongeyemo abanyamahanga babaye bavuye kuri batatu bajya kuri batanu so rero navuga yuko nyine ni shampiyona yatugoye kuko hajemo abakinnyi bakomeye ni shampiyona nyine navuga yuko twaragerageje nyine turahuza turumvikana tumenya icyo tubura turakora nyine mubonye ko mu minsi ya nyuma tugaragaje imbaraga zirenze iza mbere pe twagerageje kwishyira nyine kumva amabwiriza nyine y'umutoza usigaye tugerageza nyine kumva yuko nyine wari uhararagiye ni umutoza wari umaranye imyaka itatu na APR ni umutoza nyine twari tumenyereye tuhita dukurikizaho ubundi nyine tutari tuzi mu mezi nk'atatu mezi atatu yonyine niwe twari tumaranye twumva ibyo atubwiye dukurikiza nyine takitike ye nibyo byadufashije ndashimira buri muntu wese wangiriye inama nziza numvishe nyine ibyiza kurusha kumva ibibi ni shampiyona natangiye nabi pe nta muntu utabibona nko mu minsi itanu itandatu ya mbere ya shampiyona kuko ndumva narakinnyemo iminsi itatu si bitanu baba barangaruye ariko nanjye nyine nabaye umugabo tu nabaye umugabo ndavuga ku kindi hano nyine kuri iriya ntebe ndavuga ntabwo ari byo ngomba gukora nyine kuko maze imyaka ibiri wari uwa gatatu
ngomba gukora nyine nkagaragaza ubugabo bwanje ese ni iki bambonamo nyine icyo bari bari kumbonamo ntago ari cyo narindi kwerekana ya ndashimira imana ko yanafashe yamfashe nyine nkagaruka vuba vuba navuga yuko nyine ndi mu basoje neza turabatsinze navuze ko imwaka aribwo babongeyemo navuze ko imwaka aribwo twabongeyemo na nge ndumva badakenewe ndavuga ku ruhando mpuzamahanga muri za champions ntago mbizi nyine navuga yuko ibyo ari ibyifuzo ari ubushake bw'abayobozi ntago mbizi ku bwanjye na groupe yanjye ndayizera ku bwanjye n'abakinnyi banjye n'imbere n'abataka muri aperi navuga yuko buri wese yagutsinda muri aperi nyine navuga yuko nyine buri wese afite ubushobozi abafana ba aperi baza ari benshi mu kintu uheruka navuga yuko twe tutatsinzwe n'umutoza arabikubwira ntabwo igitego kigeze kirenga umurongo ariko nyine banditswe atatu ubwo baradutsinze nyine ubu ngubu rero nibwo tugiye gukonfirima twerekane yuko turabarusha turi ikipe ya mbere